بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. wakunzi wa chano yacu, mbere ya byose turabanza gushimira Allah subhanahu wa ta'ala ndetse no kwifuriza amahoro n'imigisha y'intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, n'abiwe n'abasangirangendo be n'abamukurikiye ndetse n'abazakomeza kubakurikira mu byiza kugeza ku munsi wa nyuma. Dusaba yuko Allah subhanahu wa ta'ala natwe yaturebana ijisho ry'impuhwe akazadushyira muri abo ngabo, Allahumma amin. Bityo bavandimwe, nanone ndibutsa ba bandi bareba icano ari ku nshuro ya mbere ko batakwibagirwa gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu, inyigisho zacu zijye zibasha kubageraho gatanu kuri gatanu buri munsi uko zisohotse ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo bavandimwe, uyu munsi nifuje ko twakibukiranyaho gatoya, kubera yuko buriya abantu benshi hari imyumvire ikiri mu mitwe y'abantu, ndetse iyo myumvire njye nyifata nk'aho ari kiburi cyangwa se ubwibone, kuko buriya kiburi intumwa Imana yavuze ko ari ibintu bibiri: ni ukwanga ukuri ndetse no gusuzugura abantu. Bityo bavandimwe, ushobora kwibaza icyo kintu ushaka ko twibukiranya kuri uyu munsi ni ikihe? Abantu benshi, cyane cyane nk'abantu Allah aha amahirwe yo kwiga, cyane cyane abantu bize idini uyu munsi, ariko usanga kenshi bakunda gusuzugura ndetse no guca amazi abantu, cyangwa se abantu avuga ko nk'aho ari ababyeyi bacu bahoze bariho mbere yacu, nyuma y'imyaka 30, 40, 50 nyuma yacu. Akenshi uzajya kumva bavuga bati bari abasaza nta bumenyi bari bafite, bari abasaza nta mbese bari abantu nyine baciriritse, ntibari bazi gusoma Qur'an, nta kintu bari bazi. Izi ni imvugo zivugwa n'abantu benshi muri twebwe urubyiruko bw'iki gihe. Ariko bavandimwe, icyo nagira ngo mubwire ni uko ari imvugo bajya bavuga ngo old is gold, ngo ibya kera ni zahabu. Iyi mvugo ishaka kuvuga iki? Ni kuvuga ngo uko waba umeze kose, ikintu cyabanje byanze bikunze nta cyaza nyuma yacyo ngo kikirute kurengaho kurenza icyari gihari. Kera hari umugabo yigeze kwifata bitewe n'ubwenge yari afite, yagiyezo aravuga ati ngo njyewe abantu bose bariho mbere yanjye, ibyo bazanye byose njye ibyo nazana uyu munsi ntago byangana nibyo abariho mbere yanjye bazigize gute bazanye. Nubwo ndi umuntu wo mu bihe bya none, ariko njyewe ndi umuhanga, cyangwa se ibyo nazana abantu bakira ntibagira gute, ntibabishobora. Umwe mu bantu aramubwira ati ngaho zana imwe mu nyuguti za Qur'an nshyashya zitandukanye n'izihari. Aratsindwa, yayikura he? Inyuguti za zindi nta zindi wagira gute wazana. Bityo bavandimwe, reka turebe noneho, ese izi mvugo z'abantu bamwe muri twebwe bavuga ngo abantu ba kera nta kintu bari bazi, abantu ba kera bari injiji, abasaza ba kera nta bumenyi bari bafite. Hari n'abandi bagira bakanarengera bavandimwe, bakavuga bati abantu basaza ba kera bari abashirikina. Ushobora kuvuga ayo magambo ukazabizira imbere Allah subhanahu wa ta'ala, kubera yuko ushobora kuba uri gushinja abantu ibyo batigeze bakora kandi ari ugukeka. Bityo bavandimwe, reka turebere hamwe bimwe mu bintu byaranze abantu ba kera, turebe n'uyu munsi, turagereranya nawe uraza kureba ko uyu munsi ahubwo abantu b'iki gihe usanga twebwe
no kumenya hadithi nyinshi, no kumenya icyarabu cyinshi, ariko imbere Allah turi abantu baciriritse cyane ugereranyije n'abantu bariho mbere yacu. Reka duhere kuri Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yari umumenyi. Uyu mugabo Allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye impano iri special. Yahifadha Qur'ani, uvuga ngo kureba muri Qur'ani kwiwe byari bimeze nk'aho ari kurekodinga. Ni ukuvuga ngo iyo ashaka kwifadha Qur'ani akarambura Qur'ani yahishaga uruhande rumwe kugira ngo atareberamo icyarimwe, kuko yabireberagamo icyarimwe yahitaga byose byinjira mu mutwe. Ni ukuvuga ngo we ntabwo byamutwaraga imbaraga nyinshi. Sasa icyo impamvu muvuze, Imam Shafi'i umunsi umwe yaziwe n'umugore. Umugore araza aramubwira ati, ya Imam, umwana wanjye w'umukobwa yatewe n'amajini, ndagusaba yuko wamfasha. Imam Shafi'i nta kindi yakoze, yakuyemo urukweto rwe ahereza uwo mugore, aramubwira ati, genda ubwire iryo jini riri mu mutwe w'umwana wawe, uribwire ngo nimutasohoka ngo mugende, Imam Shafi'i arizira ubwe. Umugore ageze imbere y'umwana ufite mashayatini mu mutwe we, yereka umwana cyangwa se iryo jini riri mu mutwe w'umwana we, aryereka urukweto ngo Imam Shafi'i. Aribwira ati, nutagenda ngo umve mu mwana wanjye, Imam Shafi'i yambwiye ko ari buze kwizira ubwe. Avanwe ijini ryahise ryirukanka rirahunga kubera igitinyiro cya Imam Shafi'i. Kera kabaye Imam Shafi'i yamaze kwitaba Imana, rya jini rirongera riragaruka mu mutwe w'uwo mwana. Nanone umudamu ajya kureba umunyeshuri wa Imam Shafi'i, aramubwira ati, bana, umwana wanjye yongeye atewe n'amashitani. Sasa Imam Shafi'i yariho mbere y'uwo munyeshuri we. Umunyeshuri nawe afata urukweto rwe ahereza umugore, aramubwira ati, genda ubwire iryo jini yuko nitava mu mwana wawe, umunyeshuri wa Imam Shafi'i arizira ubwe. Umugore afata urukweto rw'uwo munyeshuri wa Imam Shafi'i, aragenda ayereka iryo jini, araribwira ngo nuramuka utavuye mu mwana wanjye, umunyeshuri wa Imam Shafi'i ambwiye ko ari buze kwizira. Ijini riramusubiza ngo, genda umubwire aze, ntago mutinya. Uwo natinyaga ni Imam Shafi'i, ariko kuva yari amaze kwitaba Imana, uyu munsi uwo ngo sinamutinya. Genda umubwire ndi tayari, nditeguye naze. Avanywe hano bishobora kugaragaza agaciro ka Imam Shafi'i ugereranyije n'umunyeshuri we. Sasa abenshi muri twebwe twigishijwe n'abasaza. Iyo mvuga abasaza ntago mvuga, ndavuga abasaza bariho mbere yacu, bajya batwigisha idini mu buryo bitandukanye. Ariko uyu munsi bitewe n'ubwibone na kiburi nyinshi, bamwe tubabwira amagambo mabi, tukavuga yuko ari abashirikina, abandi tukavuga yuko nta imani bari bafite. Ariko bavandimwe, aya ni amagambo ya kiburi, kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala yatubujije abantu gusuzugura abantu bagenzi babo. Allah akavuga ati, hari ubwo abasuzugurwa bashobora kuba ari bo beza kurusha ababasuzugura. Bityo bavandimwe, reka turebe noneho mu bijyanye na ilmu. Uyu munsi iyo umuntu yize ilmu, akiga Qur'ani, akayifadha Qur'ani, akiga hadithi, aba yumva ko yageze ku rwego ruhanitse. Ariko bavandimwe, iyi Qur'ani nubwo tuyiga, ntago tuzi uburyo Qur'ani ikoreshwamo. Umusaza wa kera, abantu ba kera bari bafite icyo bita technology. Niyo mpamvu bavandimwe, abayahudi, bitewe nuko abayahudi ari abanyabwenge, bareba imyaka 300 iri imbere, bararebye basanga abashekhe bakisilamu bafite ilmu yo mu rwego rwo hejuru, bafite technology yo mu rwego rwo hejuru. Urugero,
kera umwana w'imyaka 12 yashoboraga kuba yareba mu kirere akareba ukwezi akamenya ngo uyu munsi tutariki 2 cyangwa tutariki 3. uyu munsi baza umushehe w'umuyisilamu wize akaminuza umubwira ati mbwira uyu munsi tutariki zingahe, atarebye kuri kalendriye ntabyo yamenya. Kubera iki? iyi technology bari bafite, bagendeye kuri Qur'ani ndetse n'imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hari inkuru numvishije mu gihugu cya Tanzania muri Dar es Salaam, kubera ko abamenyi bamwe mu bamenyi b'amateka batubwiye ko Uislamu bwageze mu gihugu cya Tanzania ahantu yitwa Kilwa mbere yuko bugera ni Madina. Ibi ngibi bizwi n'abantu bize amateka. Sasa hano Kilwa murabizi ko kera abazungu bazaga gukoloniza abanyafrika n'ibindi bihugu biri dhaifu. Abazungu bo mu gihugu cya Portugal bigeze kuza muri Kilwa nk'ahantu hageze Uislamu, ahantu hambere hageze Uislamu muri Afrika. Hari imisigiti 99 aho hantu icyo gihe. Aza aba bazungu baje, intego yabo nta yindi yari kuza kugira ngo bagire gute basenye iyo misigiti. Ariko abo basaza abo bayisilamu bari mu icyo gihe baravuze bati Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye ko tugomba kumusaba kandi tukamusaba bil ilmi. Nta kintu twakora mu gihe bamwe bafite umugambi wo kuza gusenya imisigiti ya Allah, natwe mureke tugire gute dusabe Allah subhanahu wa ta'ala. Imisigiti 99 aya ni amateka y'ukuri, ndetse aba basaza nta kindi bakoze, baragiye bakora shura bariga bagabanyiriza amazina ya Allah subhanahu wa ta'ala uko ari 99. Buri musigiti bawuha izina ryawo, baravuga bati mureke dusabe Allah subhanahu wa ta'ala aturinde n'ishari na shari z'aba bantu. Basomye dua. Ubwato bw'abanyaportugal bwaje bugana muri ako gace bwahise buhinduka ibuye. Na n'ubu ngubu hari ibuye mu mazi, ibuye rinini, ubwato n'ababurimo bose bahise bahinduka ibuye. Bavandimwe, aba ni abantu ba kera cyangwa se n'abashekhe ba kera, ilmu bari bafite. Ariko uyu munsi uzabaza abashekhe b'iki gihe ubabwire baza bagusomeye dua, idua zabo ntago zishobora kurenga hehe mu kirere. Kubera iki bavandimwe? Nta ilmu bafite. Kubera iki kindi? ntago biringiye Allah by'ukuri. Kera abantu ba kera bakoraga idini babikuye ku mutima, ariko uyu munsi abantu bakoreye idini bayigize dilu. Ni kuvuga ngo dini ni business. Niyo mpamvu rero abantu ba kera ugereranyije n'abantu b'iki gihe bavandimwe, aba kera baturenzeho mu buryo bwo hejuru. Reba abasaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abantu bari ku rugamba, bari kurwana, hanyuma abantu bagize inyota, bari mu butayu, bari ahantu hatari amazi. Hazanye umugore, azanye amazi yo kunywa. Umwe muri bo arataka ahita ataka ati atushani, inyota iranyishe. Umugore amushyiriye amazi yo kunywa. Uwo uwashyiriwe amazi yo kunywa yajya gushyira ku munwa akumva n'undi aratatse hariya kurya, ati nanjye mfite inyota. Ariko uwari ugiye kunywa bitewe n'impuhwe afitiye mugenzi we akahita arekura, akahita ashyira mugenzi we kugira ngo abanze anywe. Akavuga ati wenda uriya ashobora kuba afite inyota kundusha. Uwari utatse nawe yajya gushyira ku munwa akumva undi nawe hirya nawe aratatse bitewe n'uko babonye amazi. Yataka uwari ugiye kunywa nawe agahita agira gute, agahita arekura, agahita yeza umugore ati shyira uriya, wenda we ashobora kuba afite inyota kundusha. Undi nawe yajya gushyira ku munwa undi mugenzi we hirya nawe akajya gutagataka inyota. Undi agahita yeza umugore ati shyira uriya, wenda afite inyota kundusha. Bavandimwe, bazengurukanyemo. Sasa icyavuyemo ni iki?
umugore yagarutse asanga wa mbere yitabye Imana, uwa kabiri yitabye Imana, bose bishwe n'inyota. Kubera iki? Kubera urukundo bagiranaga hagati yabo. Ariko murebe twebwe uyu munsi urwango dufitanye, abashekha bacu inzangano bafitanye hagati yabo no kutavuga rumwe. Abashekhe bakera barubahanaga bakagirana neza, buri umwe yamenyaga agaciro ka mugenzi we, akamuha icyubahiro akwiriye, akarinda icyubahiro cya mugenzi we. Ariko uyu munsi siko bimeze, ahubwo abashekhe bacu, abamenyi bacu, buri wese abashaka kugira ngo agaragaze ko ari hejuru y'undi, buri wese aba yumva ko ari we mumenyi kurusha abandi, buri wese bamwe mu bashekhe ndetse na benshi cyane usanga bakinira mu cyubahiro cya bagenzi babo. Bityo bavandimwe, niyo mpamvu uyu munsi ubuyisilamu bwacu mubona wabusuzuguritse. Kera byari kizira gukinira ku nzu ya shekhe. Shekhe yari umuntu utinyitse. Murabizi namwe, kera nta muntu wapfaga kwegera ku musigiti. Abantu batinyaga imisigiti bakavuga bati shekhe aragusomera dua. Ariko uyu munsi murebe, polisi yigera mu musigiti n'inkweto. Subhanallah. Mbega kuntu dusuzuguritse. Polisi yigera mu musigiti n'inkweto, bakaza shekhe bakamuterura mu makanzu, amanota adakora hasi. Aho niyo tugeze. Kera byari kirazira kuba wakandagira no ku nzu ya shekhe, byari haramu. Abantu batinyaga shekhe, baramwubahaga, yari umuntu mbese ufite icyubahiro cyose gikwiriye. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko bari bafite ilmu, bitewe n'uko bari abantu bari hafi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndetse Allah yabahaye impano ikomeye cyane, icyo bita ikram. Ni ukuvuga ngo bavandimwe, impamvu twege tuvuga ngo abantu bakera ngo bari abashirikina, bari abarozi, ni ukubera ko bakoraga ibintu twe tutabasha gukora. Ariko bavandimwe, ntago ari ubushirikina cyangwa uburozi, ahubwo ni ikram. Umuntu wa kera ashobora kuba yagusomera dua, wamukoreye ikintu kibi akagusomera dua, ukaba warwara, ukaba utava mu buriri. Kubera iki? Ni ikram, babyita karamati. Yani ari hafi cyane, ari bugufi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Icyo asabye Allah yatari kukimuha. Ariko twebwe uyu munsi kugira ngo uzabone urwo rwego imbere Allah, n'akazi katoroshye, bitewe n'ubuzima tubayemo, bitewe n'uburyo tubayeho muri iyi si, biragoye cyane bavandimwe abayisilamu. Si byo gusa, kera undi muntu yabaze ihene aravuga ati uyu munsi ngiye gutanga ihene yanjye, ngiye gutanga uyu mutwe sadaka. Yarangiza agafata umutwe w'ihene agahereza umuturanyi we. Umuturanyi akavuga ati uyu munsi ngiye alhamdulillah mfite cyo kurya. Wenda kanaka uriya mugenzi wanjye wo ku ruhande, wenda we ntacyo afite cyo kurya, kamuhereza uyu mutwe agenda agire gute, ateke agasosi, akawohereza umugenzi we wo ku ruhande. Uwo wakiriye nawe akavuga ati basi uyu munsi alhamdulillah mfite cyo kurya nijoro, ariko reka meze mugenzi wanjye wo ku ruhande, sinzi icyo ari bufite, sinzi kimbari icyo afite ari buraririre, reka muhereze nawe agire gute, abone icyo ajya muri ijoro. Bavandimwe, iki gikorwa abantu baragikoze, baherekanya umutwe w'ihene ingo 7 mpaka umutwe ugira gute, usubira ku nzu ya mbere hahandi waturutse. Buri wese agira impuhwe mugenzi we baturanye, avuga ati wenda uriya ntacyo afite. Ariko uyu munsi murebe ukwikunda tugira. Mujye mureba ingero gusa iyo batanze imfashanyo ku misigiti. Abantu barifata, nimba mu nzu harimo abantu 5, bakagira inama bakavuga bati tugiye kujya ku musigiti twese dutonde umurongo. Nimba agafuka gatoya k'umuceri bagiye gutanga, buri wese azane kamwe. Nimba ari icupa y'amavuta bagiye kuzana, buri wese azane agacupa kamwe, tugire amacupa 5. Mu gihe hazi ko ku ruhande ari abandi bakeneye, barangiza bakagira gute, bakagenda bishimye, bakagenda nyine bidunda ko bagize gute, ko babonye byinshi. Ariko bavandimwe, abayisilamu ba kera siko bari bameze, bari batandukanye natwe. Ubu ngubu bavandimwe, abayisilamu iki gihe nta rukundo tukigirana hagati yacu, dusigaye tumeze nk'imbeba n'ipusi,
turahigana hagati yacu. Umwanzi w'umuyisilamu uyu munsi ni umuyisilamu mugenzi we. Mu gihe kera umuyisilamu yari umuvandimwe wa mugenzi we. Niyo babaga batumvikana ku kintu ariko ntago byatumaga bagira gute, ntago byatumaga bacana umubano ndetse n'ubuvandimwe hagati yabo. Ariko uyu munsi murebe uburyo tubayeho bavandimwe. Bityo aba bantu bariho mbere yacu ntitugabasuzugure, ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye yuko la yaskhar qaumun min qaumin, abantu ntibakajya basuzugura abantu bagenzi babo. Itsinda ry'abantu ntirigasuzugura abantu bagenzi babo. Asa ayakuna khayran minhum, hari ubwo abari gusuzugurwa bashobora kuba ari beza kurusha bagira gute, ababasuzugura. Bityo bavandimwe, aba bantu bariho mbere yacu bari bafite technology iteye ubwoba ndetse inahambaye, bari bazi gukoresha Qur'ani. Uyu munsi Qur'ani turayisoma mu misomero gusa, ariko uramutse ubajijwe Qur'ani akamaro kayo yagufasha iki mu buzima, ntabyo uzi. Uzi gusoma Qur'ani gusa, nta kindi. Ariko kera abantu bari bazi gusoma Qur'ani, bazi gukoresha aya za Qur'ani. Bityo bavandimwe, ibi ngibi impamvu mumva abantu bavuga ngo n'abashirikina, nuko iyi ngiyi ni imyumvire y'Abayahudi. Abayahudi baritegereje baravuga bati abayisilamu bafite ubumenyi buri powerful, Qur'ani yabo ihatse ubumenyi buteye ubwoba buhambaye, ku buryo turamutse tubarekeye iyi ilmu abayisilamu bazayobora isi, nta ruvugiro tuzagira. Abayahudi nta kindi bakoze semina cyangwa se bakoze akanama, bacomeka itsinda ry'abantu mu Bisilamu. Iryo tsinda kugira ngo rize ritangire rirwanye ilmu za Kiislamu, riziha amazina mabi, shirki, kufuru, uburozi, kugira ngo abayisilamu bareke izo ilmu bazijugunye, abazungu nibarangiza bagire gute, bazifatire bazikoreshe mu bundi buryo, hanyuma bazite technology. Uko niko abayahudi bakora bavandimwe Islam. Ubwo rero reka nsoreza ahangaha, ariko bavandimwe, nimba hari umuntu ugira imyumvire nk'ingiyi agasuzugura akavuga ati abantu bakera nta bumenyi bari bafite, abantu bakera ntacyo bari bamaze, ariko bavandimwe, imbere Allah subhanahu wa ta'ala dushobora gusanga ari we beza kuturusha. Ndetse niyo turebye hagati yacu ubuzima tubayemo tugereranyije na bari abantu batubanjirije, bari abantu bari bafite urukundo hagati yabo, bari abantu bajyaga bubana hagati yabo, bari abantu bashobora kuba bakora ibintu birenze ibyo twe twakora uyu munsi. Bityo ndetse n'idua zabo zari makbul. Iyo umuntu wa kera yabaga yazamura ibiganza ngo asabe Allah subhanahu wa ta'ala icyo ashaka, byahitaga biza nko guhombya. Ariko uyu munsi ushobora gusoma idua, ugasoma idua imyaka 10-20 idua yawe itarasubizwa. Suko Allah subhanahu wa ta'ala atumva, ahubwo akenshi bitewe nuko twitwara ndetse n'imyitwarire yacu bituma Allah subhanahu wa ta'ala dusubiza nkuko bikwiriye. Bityo bavandimwe, inama natanga ku Muislamu ndetse n'Abayisilamu twese muri rusange, ntago njya kureya iyo aya Allah subhanahu wa ta'ala yatubwiye ko abantu nibagasuzugura abantu bagenzi babo. Hari igihe abari gusuzugurwa bashobora kuba ari beza kurusha ababasuzugura, kandi Allah akatuvuga ati wala tuzakku anfusakum, nimukajye mugira cyangwa se mwizamura cyangwa se mwiyumva cyangwa ngo mwiyemere nafsi zanyu ngo mwumve ko ari mwebwe abantu barenze. Allah ati huwa a'lamu biman ittaqa, Allah wenyine niwe uzi abamutinya, abamugandukira by'ukuri. Kandi bavandimwe, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu gusoza yaratubwiye ngo la tadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibri, ngo ntabwo azigera yinjira mu ijuru wa wundi mu mutima we hazaba harangwamo uburemere bw'intete y'ururo bwa kibri. Abasahaba baramubwira ati ya Rasulullah, umwe muri twebwe akunda kwambara inkweto nziza zisa neza, imyenda isa neza, ese iyi niyo kibri? Intumwa y'Imana aravuga ati la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mwiza kandi akunda ibyiza. Intumwa y'Imana irangije itubwira ati al-kibru, ubwibone ni ibintu bibiri, ghamtu an-nas wa batul hasanat, no gusuzugura abantu ndetse no kwanga ukuri. Bityo wowe mu Islam, nimba Allah yaraguhaye ubumenyi, wisuzugura abandi ngo wumve yuko abandi bo ntacyo bamaze, kuko iyo ni kibri.
nimba Allah yakugize ufite ubushobozi ntugasuzugura abandi kubera ko ari abakene, iyo ni kibri. Kandi n'Imana ntabwo yavuze ko umuntu atazajya mu muriro, atazajya mu ijuru bitewe n'ikiro cyangwa se irobo cyangwa se inusu ya kibri azaba afite umutima, ahubwo akantu uburemere bw'intete y'ururo cyangwa se urushishi. Fata urushishi urishije kuki ku munzani urebe uburemere bwaryo. Ariko uyu Imana ikatubwira ati umuntu uzaba afite kibri mu mutima we ingana n'uburemere bw'urushishi, uwo muntu amenye ko kujya mu ijuru kuri we niki ni haramun. Kandi kibri nta kindi, Imana iratubwira ngo ni ukwanga ukuri no gusuzugura abantu. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu gusoza umunsi umwe yihagaranye n'abasahaba, hatambukaho umuntu umwe mu basahaba aravuga ati uriya muntu unyuze hano, ngo wallahi uriya muntu unyuze hano Allah ntabwo azigera amwinjiza mu ijuru rye, ntabwo azigera ajya mu ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala, ntabwo Allah azigera amubabarira. Uyu muntu yasubiyemo ayo magambo inshuro 3. Ako kanya Allah subhanahu wa ta'ala atuma Jibril abwira umwemana, arabaza ngo ninde umuntu uvuze ngo mugaragu wanjye sinamubabarira. Uyu mugabo yavuze ayo magambo kuba yuko yabonaga mugenzi we wenda ntabwo asari, we arasari ariko mugenzi we ntasari, we ayoneka mu musigiti ariko mugenzi we ntaboneka mu musigiti, akumva yuko uriya ntacyo amaze, uriya nta n'ubusiramu afite, uriya yasuzuguye mugenzi we, aravuga ati wallahi uriya muntu ntago Allah azigera amubabarira. Ariko Allah subhanahu wa ta'ala yahise abaza ngo ninde muntu uvuze ko umugaragu wanjye ntazigera amubabarira. Allah itafata fatwa yuko Allah aravuga ati uwo muntu wavuze ko atazababarirwa uhereye umunsi byagenda amubabarira ibyaha bye byose. Ariko wavuze ayo magambo nawe amenye ko ibikorwa bye byose yakoze bibaye imfabusa, agiye kongera atangire kuri zero. Uyu munsi abantu benshi aya magambo turayavuga, kana kuriya nta juru azabona, bariya nta juru bazabona, nitwe tuzajya mu ijuru. Ukagira ngo nibo yani hari abantu muri twebwe tugendana ijuru n'umuriro mu mifuka yacu, tujya tugabagabanya abantu. Uyu nguyu azabona ijuru, uriya azajya mu muriro. Bavandimwe, aka ni akazi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Twigira kibri, turacyafite urugendo rurerure. Werwana n'ubuzima bwawe, urebe iherezo ryawe, wisuzugura abantu, wikekera abantu ibitari byo, kubera yuko bavandimwe Allah subhanahu wa ta'ala niwe mucamanza w'ukuri kandi azaducira urubanza. Ubwo rero ndasoza ngiye inama nafsi yanjye nawe nkugiye inama yo kudasuzugurana hagati yacu bavandimwe, kuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe uzi abamutinya by'ukuri, naho twebwe ntacyo tuzi bavandimwe. Islam ntago gutinya Allah subhanahu wa ta'ala bigaragarira ku kanzu nziza y'amavuta, cyangwa se ku bwanwa bwinshi wateretse, cyangwa se ku tugofero twambara n'ibiremba n'isandale nziza twambara. Ugutinya Allah subhanahu wa ta'ala biba ku mitima yacu bavandimwe. Islam kadusoza ahangaha dusaba yuko Allah subhanahu wa ta'ala yaturinda kuba muri babandi bagira ubwibone ndetse no kwiyumva yuko turi abantu barenze, kubera yuko kibri Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ufite kugira ubwibone, kuko twese tuzapfa, tuzashira muri iyi si, tuzarangira. Ariko Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo azigera arangira. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.